Ubu butumwa mubugezwaho na Ministry of Unlimited Holy Ghost. Muri kumwe n'amahoro Dieu d'amour. Umuzingo ni uwa kabiri witwa kuza ku bwami bw'Imana. Ubuntu n'amahoro bituruka ku Mana Data wa twese watanze umwana wawe Yesu Kristo, ndetse no kuri Yesu Kristo witangiye ibyaha byacu, ndetse no ku Mwuka Muziranenge ukomana natwe, ukubeho wowe n'abawe ndetse n'ibyawe byose. Iki ni icyigisho cya 278. Turacyari kwiga ku butumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Reka dusenge. Turagushimiye Data wera, dushyize hejuru izina ryawe Mana igira neza. Haleluya. Izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe nibuze, ibyo ushaka nibitubeho nk'uko ubaho mu ijuru. Data, ijambo ryawe dutunga uyu munsi uriduhe none. Utubabarire ibyaha byacu kandi utwishe no kubarira abandi nk'uko utubabarira. Witeka ntuduhane mu bitwoshya, ahubwo udukize umubi mu izina rya Yesu Kristo, dukize n'ikibi. Data turakwinginga cyane ngo mu izina rya Yesu Umwuka wawe amanuke gufungura amaso yacu, amanuke gufungura amatwi yacu, amanuke gufungura ibitekerezo byacu n'imitima yacu, kugira ngo tukumve kandi tukumvire ijambo ryawe. Ijambo ryawe riduhindure, ijambo ryawe ritureme mu ishusho ya Yesu Kristo, ijambo ryawe ridutere kugenda nk'uko ushaka. Mu izina rya Yesu Kristo uhimbazwe cyane kandi ushyirwe hejuru. Ibiri muri twebwe bitaguturutseho turabyamaganye mu izina rya Yesu Kristo. Ibiri muri twebwe bidaturutse mu bushake bwawe turabyamaganye mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Ibiri mu buzima bwacu bitaturutse mu bushake bw'Imana turabyamagana mu izina rya Yesu Kristo. Duhaye karibu ubushake bw'Imana, duhaye karibu ubwami bw'Imana, duhaye karibu imbaraga z'Imana. Urera cyane Mana kandi urakiranuka, ufite imbaraga nyinshi kandi urakomeye. Mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, urakoze Mana yacu. Amen. Uyu munsi turasoma muri Luka ibice 17 umurongo wa 24. Biravuga ngo nk'uko umurabyo urabiriza mu ruhande rumwe rw'ijuru ukarabagiranira mu rundi, uko niko umwana w'umuntu azaba ku munsi we. Ibyo biri muri Luka ibice 17 umurongo wa 24. Ubwami buzaza cyangwa umunsi w'umwana w'umuntu. Nk'uko twabibonye ejo mu bijyanye n'ubwami bw'Imana buri hagati muri twe, ntabwo bugaragara ariko imbaraga zabwo zo ziraboneka. Uyu munsi turarebera hamwe ubwami bw'Imana buzaza. Kugeza uyu munsi ubwami bw'Imana buratuzengurutse, ariko nyine buri mu ibanga. Ntabwo bubasha kugaragara amaso ya muntu, ntabwo bubasha kugaragara buri muntu wese. Icyakora cyo tubona imbaraga zabwo, ariko ubwo bwami nyirizina ntibugaragarira amaso. Iyi niyo mpamvu abantu benshi babupinga, kuko bayorwa n'amaso y'umubiri atabasha kubona kugeza ubu. Ngiyi impamvu abantu bamwe bakijya impaka bibaza niba Imana iriho cyangwa itariho, abandi bagasenga ibishushanyo, abandi bakabaho nk'abatabyitayeho. Nubwo ubwo bwami bw'Imana buriho, ku batizera ntibugaragara, ariko ku munsi w'umwana w'umuntu, ari wo munsi wo guhishurwa kwa Yesu Kristo, ubwo bwami bw'Imana buzahishuranwa nawe, buve mu ibanga bujye ku karubanda. Ngiyi impamvu ibyanditswe bivuga ngo amaso yose azamubona kandi azamuborogera. Mu byaheshuwe igice cya 1 umurongo wa 7, Bibiliya iravuga ngo dore arazana n'ibicu kandi amaso yose azamureba, ndetse n'abamucumitse nabo bazamureba, kandi amoko yose yo mu isi azamuborogera. Nanone Amen. Ibyo biri mu byaheshuwe igice cya 1 umurongo wa 7. Amoko yose yo mu isi azamuborogera, kuko icyo gihe cyose bamutekerezaga nk'utarabaho, bishyiriye hejuru kwibwira ko nta Mana iriho. Bazaborozwa cyane n'amahirwe yo kwihana menshi bapfushije ubusa. Bazaborozwa cyane n'insengero zari mu makarisiye yabo zahoraga zibabwiriza bakanga kujya kwihana. Imana iturengere cyane. Bazaborozwa cyane no kuba batunze Bibiliya mu matelefone yabo no mu ngo zabo, ariko ntibazisome ngo bihane. Imana iturengere cyane. Uwo munsi ni ibanga. Nta muntu uzi umunsi, nta n'umuntu uzi isaha. Icyakora ibizaba kuri uwo munsi amabanga ntabwo abirimo, kuko Imana izahishura ibihishwe byose ikabizana mu rubanza, maze igacira urubanza abazima n'abapfuye, ikanagororera buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Imana igufashe cyane, Imana ikurengere cyane, kugira ngo uwo munsi ubwo uzaza Yesu Kristo azagusange utunganye kandi ukiri mu ijambo ry'Imana, ucyumvira ubutumwa bwiza. Yesu azagusangane kwa kwizera uko yasize mu ntumwa. Imana ishimwe cyane. Reka dusenge.
Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye kandi turaguhimbaje dushyize hejuru izina ryawe. Izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe nibuze, ibyo udushakaho nibitubeho nk'uko uko ubishatse bibaho mu ijuru. Turasenga cyane ngo utweze cyane, turasenga cyane ngo udutunganye cyane, turasenga cyane ngo udutandukanye n'ikibi cyose n'icyaha cyose, kugira ngo Uwiteka Mwami Imana duhore twiteguye, duhagaze neza, twiteguye kugaruka kwawe. Mu izina rya Yesu Kristo, kwihangana kwacu kuzure, Mwami Imana gukiranuka kwacu kuzuze, Mwami Imana gutungana kwacu kuzuze. Haleluya. Ubunyangamugayo bwacu bwuzuze, kwera Mwami Imana kwacu kuzuze, mu izina rya Yesu Kristo, urukundo rwacu rwuzuze. Haleluya cyane nyakubahwa Imana, imbabazi zacu zuzuze, mu izina rya Yesu guca bugufi kuzuze, Mwami Imana kwihangana ukuzuze, mu izina rya Yesu Kristo. Turasenga cyane kukwizera Mwami Imana ukuzuze, kwa kundi wasigiye intumwa ukutwuzuzemo, kandi Mwami Imana uduhe guhora turi maso, dusenga ibihe byose kugira ngo tutarangara, tudatembagazwa, maze tukavanwa mu buntu bwawe. Urera cyane kandi urakiranuka, ubushake bwawe butwuzure, ubwami bwawe butwuzure, izina ryawe rihebwe icyubahiro mu buzima bwacu. Mu izina rya Yesu turagushimye Data wera, ushyirwe hejuru. Amen. Isezerano ry'uyu munsi turarisanga muri Petero wa kabiri ibice 3 umurongo wa 9 kugeza ku wa 11. Bibiliya iravuga ngo Umwami Imana ntatinza isezerano rye nk'uko bamwe babitekereza yuko aritinza, ahubwo atwihanganira, adashaka ko hagira n'umwe urimbuka, ahubwo ashaka ko bose bihana. Ariko umunsi w'Umwami wacu uzaza nk'umujura, ubwo ijuru rizavaho hakabaho n'umuriri ukomeye, maze ibyishingiro ibyo byose biremeshwa bikayengeshwa no gushya cyane, isi n'imirimo irimo bigashirira. Nuko ubwo ibyo byose bizayenga bityo, yemwe uko dukwiriye kuba abantu bera kandi twubaha Imana mu ngeso zacu. Ibyo biri muri Petero wa kabiri ibice 3 umurongo wa 9 kugeza ku wa 11. Uwiteka aguha umugisha bwo kwifatanya natwe, Uwiteka aguha umugisha kubwo kumvira ijambo rye, Uwiteka aguha umugisha, akuzuze ijambo rye ryera, akuzuze umwuka wera, akuzuze imbaraga ze mvajuru, akuzuze urukundo, akuzuze guca bugufi, akuzuze kwera, akuzuze gutungana, akuzuze akwambika ibishura byera mu izina rya Yesu Kristo, akuze kwihangana, akuze gutegereza mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga mvajuru zikubeho, ukuboko kw'Imana kw'iburyo kukubeho, imbaraga z'Imana zikubeho mu izina rya Yesu. Ubushake bw'Imana bukuzure mu izina rya Yesu Kristo. Uheshe Imana icyubahiro mu byo ukora byose, kuko kw'Imana kukugire neza, kandi mu byo ukora byose Imana iguha umugisha. Urakoze kwifatanya natwe, Imana iguha umugisha. Amen. Ushobora kudusura kuri urubuga rwa Facebook cyangwa rwa YouTube, ugasangiza inshuti n'umuryango wawe ijambo ry'Imana. Buri munsi haba hari icyigisho. Soma kandi wumve buri munsi ijambo ry'Imana bidashidikanywaho. Urabona uko kw'Imana mu buzima bwawe. Yesu aguha umugisha kubwo kubana natwe. Imbuga za internet wakoresha mu kudusura urazisanga munsi ya video. Ubutumwa butegurirwa na Ministry of Unlimited Holy Ghost, mwabugezwagaho na Mahoro Dieu d'amour. Ubuntu n'amahoro bituruka ku Mwami Yesu Kristo bikomeze kubana namwe, kandi umwuka wera ababashije gukomeza gukora ubushake bw'Imana mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Amen.